Ndagusuhuje wowe tugiye kubana muri aka kanya. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo, tuguhaye ikaze. Kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo buri uko dushyizeho ikiganiro gisha ujye uducakira mu ba mbere. Niba kandi ukunda ibiganiro byacu tukugezaho, wakanda like kugira ngo dukomeze kwagura uyu murongo wacu mugari. Nk'ibisanzwe rero, uyu ni wa mwanya wacu mwiza wahariwe kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Deo. Igihe tugiye kubana muri iki kiganiro ndi Mizero Felix. Nguhaye ikaze. Deo rero ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Izina Deo rero rikaba rifite inkomoko ku rurimi rw'Ikilatini ku ijambo Deus, rikaba risobanura Imana. Ngo rikunze kuba ari izina rifite igisobanuro cy'imyemerere cyangwa se ukwemera gukomeye ku Mana. Ubusobanuro bw'izina Deo rero ni ubu bukurikira. Aha nakubwira ko izina Deo risobanura uw'Imana, impano y'Imana, uwemeye Imana ndetse n'ukorera Imana. Ubu busobanuro rero maze kukubwira bukaba ari rusange nk'uko izina Deo ribidusobanurira. Niba mwabyumvise neza, mwabonye yuko bwakunze kugaruka ku Mana nk'uko izina Deo risobanura. Ngo dore rero bimwe mu bintu biranga abantu bitwa ba Deo. Ngo nubwo rero buri muntu wese agira umwihariko we bitewe n'aho akuriye cyangwa se n'uburere yahawe, ngo gusa ba Deo bakunze kurangwa n'ukwemera gukomeye ndetse n'ubupfura. Bakunda gutanga inama no gufasha abandi, guharanira ukuri n'ubutabera, kuba inyangamugayo no guharanira amahoro. Ngo dore rero amwe mu mazina afitanye isano n'iri zina. Aha nakubwira izina Theodore. Izina Theodore naryo rikaba risobanura impano y'Imana. Irindi zina nakubwira izina Donata. Donata rikaba ari izina rifite inkomoko mu Gitaliyani, naryo rikaba risobanura impano y'Imana. Andi mazina rero nabasha kukubwira afitanye isano n'iri zina, nakubwira izina Divine, Emmanuel ndetse na Samuel. Ngo aya mazina rero nayo akaba afitanye isano n'Imana. Ngaya rero ngubwo ubusobanuro bw'izina Deo. Nawe niba ari izina wifuza ko tugusobanurira, twandikira aho hasi muri comment maze tuzarigusobanurire. Hagati aho rero ntugende udakoze subscribe, ukore like, utere na comment. Ukore no kunzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu ba mbere. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nkurarikira gukurikirana icy'ubutaha. Gitwari kumwe ndi Mizero Felix. Imana ibarinde.